None inzara y'iki gihe ni incamugongo, inzara yaratwishe. Ntuza do, imbavu zisigaye ziri kugaragara. Ese ku Musanze. Ntabwo muzi ukuntu ari ikigore kinini. Reba ukuntu cyananutse utugufwa, dore nguko. Ah, natwe mwari Musanze twejeje amatunda n'amagweja. Ndabona mwebwe mubyibushye muri iyi minsi. Turaryoshye pe. Turaryoshye, ntako Imana itatugize. Umusaza gakomeye nawe yagiye. Turaryoshye. Ariko kambabwire rero, nubwo mubona tubyibushye, iyo umusaza aje duhita tunanuka, araduhangayika. Ahubwo se kadakomeye yagiye? Hmm? Kadakomeye. Natwe niyo mahoro dufite. Uzi yaba yagaheze yaratubyaye, oh, n'akatazaza yakaza. Twagiye kugasoma ahantu. Uzi yaba agasoma ahubwo akaza yaryamye. Ego nyagasani, none sera iwanyu ariko namwe ndabona ntacyo mubaye. Nta kintu tubaye, wabaye. Imiti yarireze. None se ubwo se twavuga ko ikibazo kiri he? Ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ngo twabayeho nabi, ariko muri iyi minsi karabuze, byaranze, biratwihishe. Ntabwo ari ibyo kuvuga ngo ni bya bindi byo guhishira. Ariko rero mwa bantu mwe, muri iriya minsi numvise kuri radiyo bari kuvuga ngo abantu benshi bari gutungwa n'imifunga. Ubu se namwe muri mwabo? Ih, ni aho si aho ngaho mugabo. Ntabwo ngaho. Mwaba mu kazi. Ni ukunywa amazi tugashyiramo umunyu. Wari wateka amazi ugashyiramo umunyu? Cyokoza pe. Ko numva se nta n'icyiciro Rwose mufite mu ntabwo ari ibyo bari? kuvuga ngo kuki. Cyokoza nashatse neza, umugore wanjye nawe ntiyanereranye. Amurashima Imana n'ubu. Rwose pe. Ahubwo se, mama, rero, tumeze nabi pe. Nta niba kintu inzara ahubwo. ibishe ndabyumva, ahubwo reka Nta turebe kintu uburyo gihari. twabakira. Turebe uburyo twabakira, turebe ko Turebe uburyo twabakira. Kugira ngo nimuraba mukoze se. Mwe mwihanganye, turaje. Mubanguke. Nta kibazo. Washoje bya cyane. Ubu se ko umwana wanjye papa ataranabyuka ngo turebe ukuntu tubigenza, ngo biragenda gute? Se papa afite amafaranga? Sha mwana wa, ntabwo mbizi, gusa uryamye aha ngaha tuze abyuka agatubwire uko tubigenza. Komera madamu, ko mubyutse mwica aha ngaha se? Ese nanjye kuri kubona habe n'iritoboye meruka. Mwese ubu turabahute mugabo wanjye, nawe njye nawe twakwifata ubu se umwana wacu. Ariko urabizi kwa Karori ntibajya bibuririza, tugiyeho ntibabura n'agakuru. Ubundi turamubwira umwana. Ubwo twafata inzira tukagenda nonaha, tukareba ko hari icyo baho tuzi umwana wacu yatugendana, twamubura pe. Tujye kureba no ku ishuri baragiye. Ibyo byihorere, banza ushake ibirajya mu gifu, sibyo? Ubwo ihangane uhaguruke ture agatege maze tugende. Ubu se uruyoka rusigaye rumfata hano ga ubu se? Gusa ifumbire uragiye ubasha kuyigira koko? Uruyoka rwaranzonze. Mana yanjye, koko ko ari ibintu ari danger. Yampaye. Uziko bikase. Umwana wanjye arabyara kanwa gakoma arafuha, ndi kumva ari kuvugiraho n'abantu. Siko hariho n'abantu. Ndumva bari kuvuga pe. Imana yabigize. Amasaha yo kujya aregereje. Ubu agasafuriya kari ku ziko cyangwa agateruye? Duhamagare. Imana tutungure tugasanga babifite bakabita babihisha dukute. Kankomanga ahubwo. Komanga. Ndebe ko badukingura hakiri kare. Ko bari gutinda umugabo wanjye, ni umwana wanjye koko ko barakabona. Don't want peace. I want problems always. Mwinjire madamu, mwinjire madamu. Muraho neza. Mbese icyo kaza kumara? Aha sinzi ibyarimo. Yampaye. Natwe tuba tubagendereye. Uriya si Tadeyo ra? Uriya si Tadeyo? Umwana wacu yishwe n'inzara. Madamu, madamu, dore mugwane. Mutambuke. Mugwane. Muzehe. Barabura. Buraho. Mu macyazo baraho. Baraho bakomeye. None ko mu mugongo w'ukimeze. Uraho neza. Mukomere. Muraho muraho. Mwari mwasuye Karoli. Uyu mwana se afite ikibazo. Umwana se arimo nagize ikibazo. Umwana se yabaye n'inzara. Hari reka ubwo atari wanjye nanjye naje gusura. Mwagezwaga n'iki se hano kwa Karoli? Nta musaza we. Ibintu byarakomeje. Aya mezi. Noneho kwa kane kugiye kugera Ukwezi kwa kane ni kubi. Aho uzanye se? Komera komera. Amakuru amakuru. dukuye se Mwatugendereye. Babagendereye ariko ntabwo kugira umwana wanjye ataraye. Ariko se ni ibiki? Ariko mwari gutegereza tukabaha ikindi. Ureba ureka urumva uri umuntu mwiza pe. Bari bacinya cyose bakijyanye. Kandi Ikigaragara cyo mwari mugeze habi. Mwari mugeze habi ni ukuri kw'Imana. Kutanywa muze. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Uziko bikase. Dore cya gisaza kiraje. Dore Karoli ahageze. Aba bantu bansuye bite byabo? Niko madamu. Aba bantu wabahaye igikombe cyanjye niyo bikubwiye. Muzane hano mwese. Rwose ubu ntabwo. Dore nabo. Ntabwo igikombe cyanjye umwana wanjye atarahabwa. Aho bajya kuhigira ntabwo Katworerane buragiye kuryoza. Katworerane buragiye kuryoza. Reka bahoreze. Bahoreze ma. Ese umugabo wanjye bari kuba bari kumva. Bahoreze. Nuko z'abagabo baragwira. Tega mufashe. Tega mufashe. Tega mufashe. Mumwihorera duhoreze. Reka duhoreze. Buragiye kuduhoreza kandi twese biratugera. Ariko ntabwo yakira umwana wanjye atarahabwa. Tugabanye turebe uburyo agiye kubihoza. Aduhoreza. Oya. Reka duhoreze. Reka duhoreze. Ihangane. Urunuko rwanjye. Itonde sha. Reka duhoreze ni ukuri kw'Imana. Ako muhungu wa Karoli. Bite byawe sha. Umara kujya muri n'urugo. Aba bantu buzana sha. Agera kuri kabari rwose. Bahoreze ureke amagambo. Ahubwo madamu ndaza kuzayimubaza. Uburyo sigaze igikombe. Ntabwo ari gusa. Aba bantu bose. Ingeso koko noneho nzamenya ari ingeso nyabaki. Madamu urabisobanura neza. Aya nta mugabo wanjye. Urabisobanurira. Igikombe bakimba umwana wanjye atarawe. Karoli si umugabo wanjye. Don't want peace. I want problems always. Mureke mbahoreze. Muza ko umwana wanjye yenda gupfa. Inzara Iby'ubucuti byo ni iki? Habe winakoma n'agakombe. Wambabara kwamba igikombe. Wambabare. Mureke. Ahubwo se madamu. Nta gikoma ndanywa. Igikombe cyanjye. Muzi ko muri iwanjye. Iwawe se iwawe. Iwanjye kandi ntabwo. Umwana wanjye Yari kwa nandi mungiriye. Ubwo ngubwo mwaje kurira hano. Mwaje kurira hano. Iwanjye ntabwo. Karoli bahave. Muzehe yakomeje kwigaranzira ngo muzehe wagira Aya, muzehe wagira muzehe. Ubwo muganga ariko muraza kwanjye iwanjye. Kure. Uriya musaza mugenzi wawe. Ibyo ni ibyaha. Iyo ni ingeso iyo ni ingeso. Ahubwo se sha. Nese majuru. Ahubwo se njye nta gikoma ntabwo. Igikoma cyashize. Igikoma cyashize. Igikoma genda ari safari. Tugenda njya kuri Leta ko ndayakora umwana wanjye. Ihangane reka turebe ko wenda barabaduha agasigaye muri iyo safuriya. Reka turebe wasanga iyo safuriya wenda irimo igikoma. Reka turebe nabonesha. Mugabo wanjye uri kubona muno ngo umuhari umwana mugabo wanjye ese umuntu akaba agiye gutanga isafuriya none se mugiye no kurwana. Mugabo wanjye ndebera kubaza niwanjye ndebera kakavuga Kasongo mbona. Ukifata n'isafuriya mu maguru. Ako se madamu. Koko mugabo. Niko madamu. Ninde Ni wowe ariko ntiwagakwiye. Uru rugo ni urwaye. Si urwaye. Aba bantu buzana bakagira imboga mu menyo. Kuba uri umukungu ufite imitungo ukagwanira igikoma uri umuntu. Ngo kuba ndi umukire ukabahereza. Njyewe ibintu ni ibisangiye ibintu ni nta muntu nshaka kuzongera kubona iwanjye. Sibyo? Njye nta muntu nshaka kuzongera kubona iwanjye. Ari njye nawe ni mugabo. Si njye? Ni wowe. Aha, nta muntu nshaka kuzongera kubona iwanjye. Iyi safuriya bagiye rwose babinziza. Bakanyikombe. Oya nyikombe. Banagaruka. Banagaruka. Bari barakoze ubu noneho nzavuriza heza. Madamu kiri tujya no mu nzu. Tujya mu nzu. Jya mu nzu. Angahe reka ngende kandi. Genda. Jya mu nzu.